Ndi papa Sava. Ariko nicyo kintu burangiye njya nkubwira. Hari ukuntu irungu rigira gutya. Rigafata umuntu rikamukaraga rikamucanga rikamubuza amahoro. Ahubwo se umamagaye wari urihe ubwo ngo. Jese nari nde wagize ngo ndacyafa no mu rugo. Reka da. Wapi? Yora muntu. Reka da. Sinyava. Aho uri mukecuru aziye. Nuko buri kanya digidi mpereza ka digidi mpereza ka digidi sinjye uzarota giye papa Sava. None se sinjye uzarota giye kuganira nande none. Musize wenyine. Reka da. Ntabe kana. Niduhuza. Ndicara kwa kuntu bavuga ati wenda ugane n'umuntu ugatera story nashyira muri salama musaza navuga nibite mwana akabatsameje babanciragura buri kanya ndareba naye ndavuganira ntago nabivamo ubwo nuko kubera iki ariko mukwiye kumvikana ibyo bintu bya generation byo guhangana bikavamo nyine urumva ikibazo kiba gihari ntibashaka kuvuga ko umuntu nyine ari mu cyiciro cye ndibaza ahubwo barabantu nuko baganiraga nabo mu cyiciro cyabarutaga bura nabo buri gihe akenshi za generation zigenda zishyamirana basunikanaga nk'uko bibaho pe ntago nari mpara urumva se nari nambara agapantaro ngo zamura ati zamura nakwambara agasengeri ku muhanda atisha intugu ntagira nuvuga ngo ibintu byo byose nitesha mutwe ni stress gusa ni stress gusa ni hatari nta kintu kizima kiba kirimo urunguru rero baryanzonze njye ugira ngo ndorohewe nanjye rirankubita nsusura ko rero ntabwo uri nkanjye niyo nawe ugibuze ufite n'iki kintu nza ukanyuzamo ukanakivuza cyokora karandura ariko se ari kumetiriza nawe kuba wenyine ndi kwicanganya gutyo gusa nese wowe yindi yawe arya ntabwo nabikubwiye papa Sava sinakubwiye ko akaremera nkarabije reka da wamuswa se nayo mutije agashira kangahe namubaza me nkaba ndayibuze yitwa yarayinyibye reka da yaramutije arayitwara ariko bibaho digidi hari abantu utize ikintu aho kugira ngo agitirure agahita cyandikisha mu mitungo ye bwite rwose ariko irasi imico rwose cyangwa ndabona kikinayaga ashizwa kakiri gashya ba ni gashya rongo riba ryaranyishigiye rwose ni gashya nakaguze cya kindi mbona cyabaye urubaho neza irimo neza irimo nari nayishyize kuri ya paso nta telefone ufite se ngo tuyishyireho uyu nguyu se urimo neza ka kantu kayiregera sagize turebe ngirira turebe ko akanurimo ntabwo ufite se nzana kanjye oya kiraho nanjye karimo kakantuza shyiraho twumva karemo reba ko kanditseho nuza kanditseho gitatu yone ni wari gitatu yone ndebera ko ariko ndumva urimo oya ngewe ndimo ariko narimo shyiraho twumva irimo yewe irimo wavugaga se no navugaga urimo urimo niba nawe kabisa rero irungu riba ryasaze sinjye ubabonye ubitamo sa ugeze numva ariko ntangiye kukimenya gusa ariko byandi by'intuza nibyo ntaramenya byo gutambika amabare njye niyo ndimo ngira nya byose biraza neza ariko utu two ngutu twa rupiga two maze kutumenya wari wabeshejwe Questo frere preta carattere velo Iazza la vire che revro Velo Netirazine zamura Prege che te che le mettere te promelle Iazza lo petele bebe che rezza lo petto Ia proprio che tiria proprio Iti calantele pengilizo Velo nawe unyishe ariko urumva ko umuziki atari ururimi oya ariko urwo rurimo urumva ko urumva ariko nawe ntago urwo uri gucuranga mbeshya digidi nta kintu bishoboye se cy'icyongereza ukuntu icyongereza cyagifite iyo kirabona iby'amanuza turebe iby'amabare ko mbigerereye biremera
hari ukuntu harakarimbo sari wahimba kuko umuntu ashyiramo n'intoki ebyiri agira gutya niho hazamo akantu urumva hano nakubita harimo injyana mise numva ariko hajyamo rapu tuzayimva indirimbo y'icyongereza papa sava sinayikora se ubu mvuge wenda ngukira come and see Rwanda mvuze icyongereza n'igifaransa ariko ndanarenze hariho n'umuriraho warushatse gushyiramo ngiki banza ubimbwire mu kinyarwanda mu magambo Rwanda nziza oya urashaka kuririmba mu iki muri make ngwino urebe u Rwanda rwiza rwiza ko rumva biririmba mu kinyarwanda ni gudo ko rumva biririmba mu kinyarwanda se kandi ari oya Rwanda is good oya uri kubiririmba mu cyongereza cy'ikinyarwanda come see Rwanda is good mbese ukamera nk'umizemo akantu k'agasimu ugashyiramo akantu k'akantu shyiramo ariko wongeramo akabiti mu gatoya ntubungure umunwa cyane ukajya ugira ntugire nk'imakasi ukajya ugira come see Rwanda is good ugashyiramo akagude ariko come see Rwanda is good wibusanya rero ushyiramo neza uri kuza okay tangira none ndaturagiye Rwanda is good come see Rwanda is good shyiramo ariko shyiramo byari bitajya kuza ariko nduvara mu mamagaye uretse ni icyo kimusaza rekata karumetwa allo chouchou oui ça va ma beauté yes yeah I miss you too how doing nibyo nyine kurumva naho kiba kigarukiye no ntabwo nakwanga ntabwo nabikora urumva nakomeje kuboringa ndavuga ni none reka ndebe ukuntu nasuhuza wa musaza hano hepfo nyine tube twiganirira wajya ndavuga papa sava reka kidamange cye se kiranaherutse akubise icyumweru nari nk'umusiribateri nkanjye urumva nyine mu masava yagiye mu mahugurwa ntabwo ari hafi wapi tuba twicaye mu gasantere twiganira n'ibiki byose sinzi ngo ya bizinesi ngo wazayikomeza mu cyumweru gita none se umva ntabwo ushobora kubipanga ukanyuruka ukandeba nyine tukanaganira n'umuntu nk'abantu b'abavandimwe nari ngukumbuye ariko ntari birya si hasa hari ikibazo umusaza gusangira se gahari tugasagamba hari ikibazo cyawe nta kibazo ego umva erega nta bintu birenze urumva papa sava ni umuntu w'umutaramu ni umuntu kabisa w'umukapo nta bintu byinshi ni ukwanyura tugaciringa ukuntu nyine kwa kundi nyine noneho wowe utari ukuntu tugiye kubyensitara koresha igihe neza kugira ngo turebe ukuntu natwe twakugira nawasi sawa asante sana wana tujuru ku mutima papa nariwe muntu wanjye umva hari ibisa kuza nyine nkuko bivuze harumva nta bintu byinshi nari maze iminsi murangiye kubakuba cyarananiye fo nasarubwa cyane reka simbiza ashobora no kuba atanywa cyane abasobana ari umuntu ugira ibintu by'ibiki byose n'icyo kurya kurya
ako bisinze bifunze musaza ko ari wowe nanjye mubone akabona ko natwe turi abantu bagize buriya hari ikintu kitagira ikibazo cyo keretse iyo umugore ahari buriya umugore niwe wagurira undi fanta ahita akubaza ati ayo 500 uguze fanta avuyemo intoryi zingahe n'inyanya zingahe ariko rero rwarwana ngiye mbona rutanakunda ibintu rurananyurwa kandi rumva nanjye ndi bumwe mu mwanya wo kugira gute wo kubigira tumari n'iyitwa iyawe rero gitari ubwisi yanjye wa mugani wawe ku buryo bigaragara ko ndi kukwigisha utuntu nyine twa tekinike ni mwiriwe umutima wanjye baraturamutsa Gute? Ça va? Bite gute? Fresh? Umeze neza? Aha gukumbuye. Nanjye. Amakuru? Sawa. Keza we. bitese Ça va? Ça va chérie. Bite? Sawa. Changasha. Washangwini. Usambasha we? Jewe? Chérie yanjye. Ay charahaka bari. Habe nagupyonda byo. Urabona ibiransigaye mfite. Cyangwa ugira ngo ni cyagihe rero tuganira. Akufufa sava. Ubu ijeke nuyizi. Nure kurukangana. Ubu se wari wakabonaga pezi kamyo. Hari ubwo bigatwara iminota igaranga ari kumve no kumutima w'umusaza umutimbya. Intebe no kukuvuna. Asto. Andi gute se shusho. Fresh. Kabisa sit down. Dore mwazereye kare. Nagerageje. Bite se wan. Ça va. Meze bon? Kurasa neza kumwe. Merci. tumuha agakise murafata agake Nimba hari agasoda mama. Oya pepe ntago rusho. Soda. Akarakara ngiye umwe fanta nahita nta. Nuko nje nahita mbiva bagwe cya turbo kinini nawe cinjoyinge tukibuke hasi tuwe. Oya. Chamburi yabana. Shashireka kugizwe. Ubu uriya nugibana nayifashe. Ujye menya ngo bashaka kwigira intare ariko bikanga gatanta gataga n'imindi shaye. Mwakanu ba. Arabize dusangira kenshi. ubwo ngo uhagakise Ngindi tariyo nta kibazo. agashyushye cyangwa agakonje Rwose sinjya nywa temperature. iyo ariyo yose yari. Ntago tugora ibintu reka tuyere kuri aka ngaka noneho ako nari kunywa. Na satani ariko kabisa. ntiduhari se utundi nyine ubwo hari utundi nta kibazo noneho wagira kamupfundurira. gasusure Murakazi. Cyashe. Cheers. Kujya umundeba. Menye ko twasuye umuntu atari hahandi. kunkundaniraho Oya. Akuru umujama hari ribisi. Oya nari bide kabisa. Hayi. ahubwo ubwo naranje ya gahunda wagerageza nta problem. Noneho ubwo ugire urebe ukuntu nawe ariko babikora neza nyine. Kabisa. Babikore neza. Niwite ku mafaranga ngiye nta kibazo mfite sawa sawa. Mfasha nyine nari mutumye ngo nyine uruzi ko yari yabwiriwe. Nta kintu ufite umugore yaramutaye. Umusiga ngaba yume basigaye. Yes. reka ubwo murebe We na wasi bwo ngiye nari musaza. Nanjye reka sigare mu akajyana. Sava. Fresh. Wani zabyiriza ubushize. Baramubwira ataragera kure. Gereka mubwiza ukuri. Uhiteka yagize aha cyangwa nkorera amarambwira ngo nzindi kureba. Ukagiye dufite iminota itarenze 5. Katite twanajatira. Hana gakoni ndashyiramo mwa. Oya ntacura nakagutomerera mu nzu ari cyo se. Gacomokana. Twagiye. Kirama gatege musaza ariko Mani ni hirukana bazarukaho gake. ni mama yake. ko digide muri mubiki mwari muri mubiki Ko nta kibazo ibintu birenze tu. ngo iki Nta bintu birenze. digide ntidupfa ubusa ni ukuri kw'Imana ntidupfa ubusa Nyine. Papa sava. Bura nyine wowe twaza kureba nk'ukuntu tuza kubyaranja nk'abantu nyine umva wowe niwe wasanga nyine bimeze ukuntu wowe wakwikaruma noneho tukaza kubigana nk'abantu b'abajamatu kandi Imana shoshe digide nyinde unyaye hano ninde muntu unyaye hano
ntabwo ari ibintu bikaze papa sava nyine nibyo nakubwiraga twaza kwicara nyine tukabiganira nyine musa tujye twubahana pe nimujya musura umuntu akabakira ntimugashake gusanza ibyo musanze sibyo ndakwakira ukanywa ukarya mvuye kuzana ibyo urya warangiza ukajya no kungira mu cyumba ntabwo aba ari ibintu bigize nahise ko muza nyine nahise papa sava nahise wakwihangana tukaza kureba ukuntu tubyananja kabisa ariko ntubabare musaza ntubabare kabisa uri umuntu wanjye ntabwo nakubabaza nanjye mbigize mwirirwe papa sava mesa ayo mashuka uyandikira agenda uyateye ipasi bitindaho nta mpamvu ntabwo gasaba n'ingenda oya reka njye nyamese nta kibazo papa sava ni wowe uyatoheje se ni wowe uyatoheje kwa kwihangana musaza ibi ni ibintu reka biba mu bajama njye ntabwo ndi umujyama ariko muri uru rwego ibintu uzajya uba ujya gukora abo bajyama n'iki byose ntukajya ubibarira abantu bose wigeze ubinsaba ibi ngibi ubu numve ko ari umuco mbese numve ko nta cyabaye ntabwo nabigusabye mesa ayo mashuka yume uragenda uyateye ipasi kandi nawe ntugire ikibazo bro ntugire ikibazo ntugire ikibazo wenda ngo wagiye gukora aho utari gukora injira mu nzu ushaka itorosho mani ntidupfe ubusa mani injira mu nzu nk'urubana ndiza jyana genda nyine ushaka itorosho uhurira uriya muzi mu nzu kweri musaza